Abantu benshi bakoresha imbuga nkoranyambaga cyane bazi umuntu ukunda kubasetsa no kubatangaza cyane witwa Xavier. Yego yitwa Xavier ku mbuga nkoranyambaga aho azwiho kugira meme bisekeje cyane. Uyu munsi twafashe umwanya ngo tumuganireho, ese ubundi ninde uri inyuma y'iri zina ryatangiye gute? Mu bushakashatsi bwacu twakoze twifashishije imbuga za internet zitandukanye, twaje kumenya ko Xavier ari umugabo ukomoka mu Buhinde witwa Pakaru Papito. Uvuga ko akora mu kigo cy'ikoranabuhanga i Minneapolis muri leta ya Minnesota. Ni Umuhinde niho akomoka. Gusa nanone bivugwa ko uyu mugabo adaheruka mu gihugu cyiwe cy'Ubuhinde kuko aheruka kera. Xavier agaragara nk'umuntu ufite intege nke mu Cyongereza. Apima ibiro 68. Uyu mugabo azwiho kugira amatsiko kandi akunze kuba afite ingamiya ndetse na mudasobwa igendanwa. Atunze kandi na sitasiyo ya lisansi. Mu kwezi kwa Nyakanga 2013 yakoreshaga Pakaru Papito wa. Yatangiye kujya ashyiraho tweet zisekeje zakunzwe n'abantu benshi ku isi. Uyu mugabo kandi yakoze konte ya Facebook, atangira kujya ashyiraho posti ziwe zabaga zivuye kuri Twitter akazishyira no kuri Facebook. Muri 2015 Pakaru Papito wa yari afite abayoboke ba Twitter bagera ku 800 na 500 bamukurikira kuri page ye ya Facebook. Ikibabaje nuko konti ye ya mbere ya Twitter yakuweho ndetse n'iya Facebook ikaza gukurwaho. Icyo gihe abakoresha imbuga nkoranyambaga batangiye guhanga izindi konti nshya bagenda bakoresha amazina ye bashyiraho na tweet ziwe zisekeje. Twagerageje uburyo bwose bushoboka ngo tubashe kuba twavugana na Xavier, tumwandikira kuri Facebook, arangije nawe adusubiza mu bisubizo bisa nkaho bisekeje ariko hari byinshi twakuyemo. Yagize ati, ndi Xavier kuva ku mubumbe wawe ari wese, nkora muri sitasiyo ya lisansi, nanjye sinzi aho iherereye, kandi ikibabaje nuko ndi umugabo wubatse. Umugore wanjye avuga ko mfite inshuti z'abakobwa nyinshi zinkunda. Ibyo ari byo byose umugore azi byose. Ubushakashatsi twakoze ngo nuko rimwe yigeze gutega n'umuntu avuga ko atazigera arenga mu bantu bamukurikira kuri Twitter 5,000. Gusa yaje gutsinda uwo muntu maze atsindira amafaranga agera ku 10,000 by'amadolari, no kuvuga arenga miliyoni 10 z'amanyarwanda, ari nayo bivugwa ko yaguzemo sitasiyo ya lisansi. Yagize ati, mu myaka mike ishize umwe mu nshuti zanjye yampamagariye kuzuza abayoboke ibihumbi n'ibihumbi kuri Twitter, ku buryo natangiye kwandika kuri Twitter, ariko icyo gihe izina ryanjye ryari ritandukanye. Buhoro buhoro abayoboke batangiye kwiyongera, nashyizeho ibyo numva kandi mbona. Aherutse gukora page ya Facebook ku ya 29 Ukwakira 2020, atangira gushyiraho memes na screenshot. Konti ya Facebook imaze gukusanya abayoboke barenga miliyoni 2 bamukunda kuri page ya Facebook cyangwa ikizwi nka like, ndetse na miliyoni 4 bamukurikirana, no kuvuga aba followers.